Simbanje kubasuza abakunzi ba Perot Rwanda aho muherereye mu nshe zitandukanye z'isi yose, nkomeze mbifuriza amahoro n'imigisha mu by'umukora byose n'ibisazwe ni Perot Rwanda, aho mugenda mukurikirana amakuru menshi bagiye atandukanye. Amakuru aba yibanda ku myidagaduro, imikino ndetse n'andi menshi abagenda acicikara hirya no hino muri iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. N'abatindiye tugiye kunyarukira mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba, habere igisanganya n'ibibazo bikomeye cyane byabereye mu karere ka Nyagatare muri kaminuza y'igihugu y'u Rwanda. Umwana w'umunyeshuri w'imyaka 30 yasanzwe mu nzu yarasanzwe aba yapfuye. Ni ibintu byabaye uruje rukomeye cyane, ariko hari byinshi byatangajwe yaba umuyobozi wa kaminuza yigagamo yaba n'umuyobozi w'umurenge Ingabire Jenny bahagize ibyo batangaza. Reka mbagezeho aya makuru yose uko yakabaye. Habaye intwari Valence wigaga mu ishami ry'uburezi mu mwaka wa mbere muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyagatare yasanzwe mu nzu yaracumbitsemo yitabye Imana. Ni kuri uyu wa kabiri tariki ya 13 Nyakanga 2021 ahagana saa 5 z'amanywa nibwo umurambo wa nyakwigendera wabonetse mu mudugudu wa Kinihira, akagari ka Barija, umurenge wa Nyagatare. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyagatare Ingabire Jenny yahamije ko aya makuru ari impamo, yongeraho ko isuzuma rikomeje harebwa icyateye urupfu rwe. Ati nta burwayi buzwi yarasanganywe uretse amakuru y'impanuka twahawe n'abagenzi be yavanye iwabo mu karere ka Burera, kuko yarasanganywe n'ikibazo cy'ijisho. Icyamwishe ntiturakimenya, kuko kuri uyu wa gatatu nibwo umurambo we ujyanwe i Kigali gusuzumwa. Ayo ni amagambo y'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge ES Ingabire Jenny, umuyobozi w'abanyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyagatare. Ninsima Elia yavuze uburyo bamenye amakuru yo kwitaba Imana kwa mugenzi wabo. Ati amakuru twayamenye mu masaha 5. Abanyeshuri bagenzi be babanaga mu gipangu kimwe ngo bakomeje kumva telefoni isona, nibwo baje kubwira nyir'inzu bicurugi basanga aryamye yubamye yavuye amaraso. Nibwo twatabaje ubuyobozi harimo na Ribu, gusa yarasanganywe uburwayi bwatumaga yitura hasi. Umuvandimwe wa nyakwigendera yavuze ko yarasanzwe agira ikibazo cy'isereri yaterwaga n'impanuka yakoze. Ati mu mwaka 2020 yakoze impanuka ya moto, ariko bimusigira uburwayi yajyaga agira ibibazo by'isereri, hari n'imiti yajyaga ajya gufata kwa muganga imufasha. Nta bundi burwayi yari afite uretse iyo mpanuka yakoze. Umuyobozi wa kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyagatare Dr. Ntawubizi Martin yasabye abanyeshuri bicumbikira kujya bareba bagenzi babo bakabana. Ati nibyo uyu munyeshuri yasazwe yitabye Imana, icyamwishe natwe nitwagihamye kuko isuzuma ryacyakorwa. Dufite ikibazo cy'amacumbi y'ishuri atatwemerera gucumbikira abanyeshuri bose, gusa ababa muri za ghetto tubasaba kuba bajya bashaka bo babana, kuko bifasha gutanga amakuru iyo habaye impanuka nk'iyo. Gusanya kwigendera yabanaga na mugenzi we nuko yari yaratashye. Ayo ni amakuru yatanzwe na Dr. Ntawubizi Martin, umuyobozi wa kaminuza y'u Rwanda ishami rya Nyagatare. Habaye intwari Valence yitabye Imana ku myaka 30, akaba yari umwe mu bigaga ku nguzanyo ya leta yagenewe abarimu mu rwego rwo kubongerera ubumenyi. Yakomokaga mu karere ka Burera, umurenge wa Nemba. Umurambo wahise ujyanwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Nyagatare. Biteganyijwe ko kuri uyu wa gatatu tariki ya 14 Nyakanga 2021 ujyanwa i Kigali gukorerwa isuzuma ngo hamenyekane icyamwishe. Reka nsoze ngira ni habaye intwari Valence ugirira ubukwe ridashira, kandi tukaba twihanganishije umuryango wa habaye intwari Valence ndetse n'abanyeshuri biganaga nawe. Birumvikana ko batameze neza kuba babuze umunyeshuri biganaga, ni ibintu bibabaje cyane, kandi akaba yapfuye urupfu rutunguranye. Imana imuhe iruhuko ridashira. Reka dukomeze n'andi makuru dukesha Radio Ijwi rya Amerika. Uyu munsi ni uwa kabiri abanyeshuri bo mu mashuri abanza bakomeje ibizame bya leta. Amakuru ya nyuma twamenye nuko abasaga 600 batashoboye kubikora mu ntara y'Amajyaruguru ejo ku munsi wa mbere. Ni inkuru ya mugenzi wacu Asumta Kaboyi uri i Kigali mu Rwanda.
Kuri uyu wa mbere nibwo abanyeshuri barangije amashuri abanza batangiye ibizamini bya leta. Ni ibizamini byagombaga kuba byarabaye umwaka ushize bihagarikwa n'ubwiyongere bwa coronavirus bwariho muri icyo gihe bituma amashuri afungwa. Abanyeshuri basoje icyiciro cy'amashuri abanza batangiye ibizamini bya leta kuri uyu wa mbere baragira ku 254,678 barimo abarenga 600 bo mu ntara y'Amajyaruguru batabashije kwitabira ibi bizamini. Ijwi rya Amerika ryabajije Bwana Bahati Bernard umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini niba koko aya makuru ari impamo. Mu butumwa bugufi yohereje yagize ati kuba abana batitabiriye ibizamini bya leta byo nibyo, imibare dufite iracyanonosorwa kandi ni uyu munsi wa mbere gusa. Dutegereje ko ibizamini bisoza amashuri abanza birangira ejo kuwa gatatu hanyuma tugakora raporo yose. Amakuru y'ijwi rya Amerika rikesha ikinyamakuru The New Times agaragaza ko hari abanyeshuri 83 bo mu nkambi y'impunzi ya Gihembe barimo batitabira ibizamini bya leta biturutse kuko aba bana bimukanye n'imiryango yabo yimuriwe mu nkambi ya Mahama iri mu burasirazuba bw'igihugu. Andi makuru aturuka muri Minisiteri y'Uburezi agaragaza ko hari abana bagera kuri 60 bitabiriye ibizamini bya leta kandi barasanzwemo ubwandu bwa COVID-19. Minisitiri w'Uburezi Valentine Uwamariya yabwiye itangazamakuru ko aba bana bashyiriweho uburyo bwihariye bagomba gufashwamo bagakora ibizamini. Abarwaye turabazi, tuzi umubare wabo, tuzi amazina yabo, ndetse tugenda dukorana n'amashuri atandukanye n'inzego z'ibanze buri munsi kugira ngo turebe nta bashya bajemo nta bakize. Ni ukuvuga ngo uburyo bwihariye bwagiye hahandi wa mwana ari bukorere kuko harazwi. Kugeza ejo twari dufite 57 mu gihugu hose. Ubwo buryo bwihariye rero bwashyizwe hahandi koko hari umwana, kuko gusa uburyo biteguye niyo hagira umwana ugira ikibazo, kuko buriya nta nubwo ari COVID gusa, haba hashobora kuvuka n'ubundi burwayi, haba hari gukorana n'ibigo nderabuzima byegereye ishuri ku buryo umwana yahita afashwa. Iyo protocol irahari, abantu bari muri home based care n'ubundi yakurikizwaga. Ni ukuvuga ngo noneho kuba ari aba bana bitegura ibizamini birasaba ko haba n'umuntu mukuru umuherekeza kugira ngo atagenda mu nzira wenyine. Ngira ngo urugo rufite umwana ufite n'ikizamini rwo birasaba kwitwararika kurushaho kugira ngo ku buryo bamenya ngo muri iminsi 3 umwana agiye gukora ibizamini afite uburyo bwihariye bwo kwitabwaho. Ibizamini bya leta bibaye mu gihe cyorezo cya COVID-19 cyiyongereye mu Rwanda kurusha nuko byari bihagaze umwaka ushize ubwo amashuri yafungwaga. Abanyeshuri nabo bongeye kugaragaza ko baje mu bizamini ariko bazi neza ko ibihe barimo bitaboroheye. Naje gukora naho gashyiramo metero, tukavuga ko turi mu bihe bibi, ntidutizanye ibikoresho, buri wese akamenya ibye. Ibizamini bya leta byatangiye kuri uyu wa mbere bizasozwa ejo kuwa gatatu. Biba byarabaye mu kwezi kwa 11 k'umwaka ushize, byakomwe mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19 cyatumye amashuri afungwa. Mu gihugu hose abanyeshuri bakoze ibizamini bya leta barasaga 154,678, abagera kuri 54% bakaba ari abakobwa bangana n'138,665. Biteganijwe ku itariki ya 20 ibizamini bya leta bizakomeza hakora abanyeshuri bashoje amashuri yisumbuye. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali.